Umuntu wa mbere wiyaminiya ninde? Wamwihoreye, ariko nimba Dore nguriye gutwirye. Uriyaminiye? Okay. Ngiye kukubaza ikibazo cyoroshye cyane. Umunyamakuru bita Gasuku Medi, uramuzi? Ukora ibiganiro ku ma YouTube. Yego. Uramuzi? Okay. Ngaho nimba umuzi, ukaba uzi nk'ibiganiro akora kuri social media zisanzwe, ngaho vuga ibintu 15 ushobora kumugiraho inama. Ibintu 15 ushobora kuba wamugiraho inama. Gasuku bamubuza gutukana. Icya mbere. Kuko gutukana ntibiranga Umunyarwanda. Gasuku bamubwira Vuga cyane, vuga cyane, urajya uvuga cyane. Icya mbere, Gasuku wamubuza gutukana. Icya mbere. Gasuku wamugira inama, wamubwira uburyo ashakamo amafaranga. Ubwo ni icya utarimo kabiri. gutukana. Icya kabiri. Icya gatatu. Gasuku wamukoresha siporo akabasha kunanuka. Ubwo ni icya kangahe? Icya gatatu. Icya kane. Gasuku wamubwira akajya yambara nk'abajeni, ntiyambare ikabutura, ntiyambare isengeri. Ntitumwibe. Ubwo ni icya kangahe? Aha. Komeza. Ikindi Gasuku wamubwira akajya yiyogoshesha neza. Icya gatanu. Ubwira wabagira inama yo kureka inzoga. Gasuku wamugira inama yo kwiyemera cyane. Ubwo ni icya kangahe? Icya karindwi. Icyo ni icya karindwi amaze gusubiza. Okay. Komeza. Gasuku wamubuza kurya inyama nyinshi. Ubwo ni icya kangahe? Uri kumwumva? Gasuku Byinshi Imana wabura n'ibyo uvuga, wamubwira akanaziga. Oya, oya, mwimukopeza, muceceke. Gasuku wamubuza kunywa inzoga. Ubwo ni icya kangahe? Ikindi Gasuku wamubuza gusereza bagenzi be. Ubwo ni icya cyenda. Wamubuza kujya mu ndaya. 10. Gasuku wamubuza kurara agenda amajoro. Icyo ni icya ubwo ni icya kangahe? Gasuku wamubuza Aha nta muntu dushaka kumukopeza. Harimo umukopezi. Gasuku wamubuza gusambana. Aha. Munyumve nimba hari ikibazo ari busubiremo. Wamubuza kujya mu ndaya, gusambana urumva atari byo. Okay, reka nikosore. Okay, twongere ubwo dutangire. Oya, kuko urumva yagisubiyemo. Birabujijwe gusubiramo ikibazo. Twagiye. Oya, nundi aho wabivanye nundi urongera ahasubire. Twagiye, komeza. Wihuta. Oya, nibyo. Oya. Okay. Okay, ndabona komereza. Ntacyo, komereza. Dukomerezeho. Ntacyo. Ubwo yaramaze gukora bingahe? 11 icyo yaravuze n'icya 12. Ubwo turagikuraho. Hasigare 11. Okay, twagiye. Gasuku wamubuza kuvuga nabi abayobozi. Ubwo ni icya kangahe? 12. Muceceke ntimumubwire. Gasuku wamubuza kubeshya. Ubwo ni icya kangahe? Aha. Shaka ariko ibibazo by'ubwenge. Ubu kabisa uvuga ati wana Abanyarwanda nibacyumva bazavuga ati cyakoze. Hey, vuge cyane. Gasuku wamwigisha Icyongereza. Icyongereza. Yes. Okay. Ibyo ni ikibazo cya kangahe? 14. Ikibazo cy'ubwenge noneho cya nyuma sasa, uhita utsindira amafaranga yawe yatwara. Igeza hino mwana, izamura gutya neza, igeza gutya gato. Gasuku wamwigisha gusenga. Okay, amafaranga yarayatsindiye cyangwa ntabwo yatsindiye? Tuyamuhe. Ewa, renga aya mafaranga yawe papa. Narababwiye. Mugenzi ugikabuga. Narababwiye. Babiri bava mu mujyi bagikabuga. Amafaranga yiwe turayamuhaye ku mugaragaro kubera ko igisubizo cyiwe yagisubije nk'uko bikwiye. Usigaye ni njye. Mwafatanye kuyamara. Uri kubimwumva neza muti? Okay. Ngira ngo rero uwa mbere mubonye ko yitwaye neza, yagiriye inama Gasuku yagombaga kumugira. Twebwe mu bintu turimo, sibyo, ntabwo ari ibintu byo gusebanya, ntabwo ari ibintu by'iki, ahubwo ni ikintu buri muntu wese ashobora kuba yakumva akaba yagikuramo n'isomo, sibyo se? Ku buryo buri muntu wese nyine gishobora kuba cyanamwigisha n'icyo kintu yavuga, sibyo? Kuko nawe na Gasuku nawe nabibona azabona ko koko bamugiriye inama, sibyo? Ntawamwoheje ahubwo twamugiriye iki? Inama. Ha, ikindi kibazo rero umumotari ugiye kugisubiza aratsindira 2, kubera ko uri impamvu tumuhaye 3, niwe muntu uhesheje umugisha iki kiganiro, sibyo? Niwe wa mbere dutangiriyeho. Rero tugize n'amahirwe n'ikibazo cyiwe agisubiza neza cyane. Ibibazo ni bya bindi, ibibazo byo ni bya bindi. Twagiye noneho ikindi kibazo tugiye kubaza umuntu kiragira giti: ni ikihe kintu ushobora kuba wagiraho inama umuntu uba warinjiye mu idini mo imbere cyane, akunda gusenga nyine cyane agakabya? Ibintu 15 ushobora kumugiraho inama. Icyo ndagisubiza. Narababwiye. Icyo kibazo umuntu uri bugitsinde ukuntu biteye. Kuri kamera, wowe kuri kamera ntabwo uraburetse ngira kuri kamera. Iki ibintu 15 wagira umuntu winjiye mu idini cyane kabisa, wundi wamaramaje ushobora kubyuka urumva agahera ku wa mbere asenga akageza ku wundi wa mbere asenga, yarihariye Imana cyane, sibyo? Ikibazo ukuntu giteye rero, sibyo? Birabujijwe gusubira mu kintu wavuze, uvuga ukomeza, uvuga ukomeza. Iyo usubiyemo duhita tugusubiza inyuma ugatangira. Ibyo bintu byo gusenga byo wakundaga. Avuyemo. Uri tayari? Oya, ni 2. Mbese hari ubwo hari urugendo turi bugukoreshe, ni uburenganzira bwawe. Oya, nta kibazo gutya nabwo nta kibazo, sibyo? Kuko wenda ntago ashaka umusitari runaka, ariko nawe nubikunda nyine nawe ushobora kuzisanga nawe uri gukora ibiganiro gutya, cyangwa se uri n'umukinnyi wa filime unarenze, sibyo? Bayita Kiwi Empire. Uhita umbonaho ifoto yanjye rwose. Twagiye. Ikibazo wacyumvise neza, nekwirwa nyisubiremo. Ni ikihe kintu ushobora kugira inama ku muntu winjiye mu idini cyane, usenga cyane agakabya? Uyu munsi ikintu ushobora kumugira inama ni ukuvuga ngo wa muntu uba warinjiye mu idini cyane, ubwo turi kuvuga wa wundi ushobora kuva ku wa mbere ku wa kabiri akamara icyumweru cyose ari mu rusengero, ari gusenga abyukira mu masengero. Gusenga si byiza. Ni byiza, ariko baravuga ngo no gusenga ugakabya nabyo ni ikibazo. Gusa nari igihe ushobora guhura n'umuntu. Reka nisubirize njyewe. Ushobora kugira umuntu inama, reka urugero rwa hafi, sibyo? Nk'ubu nkawe uri umumotari, ntusenga se? None se ntushobora kubyuka ukagenda ugatwara abagenzi nka bangahe, warangiza ukaza ugakaraba ukajya gusenga? Mu gihe undi we ashobora kubyuka wa noneho ako kakunywa akavuga ngo uyu munsi nta kintu na kimwe ngomba gukora kubera imisengere yanjye, we agahita abyuka agahita ajya gusenga. Noneho ubwo abantu aho batandukanye twagerera, ubwo ugiye kumugira Inama ibintu 15 udasubiyemo, nusubiramo uratangira. Twagiye. Kuri 5 byawe. Ni 2. Ni 2. Ikibazo nukirangiza 15 byawe, nubisubiza neza 2000 urahita ubyegukana byawe. Iyo ikintu nagira umuntu ukunda gusenga cyane akaba yakwibagirwa n'ibindi n'indi mirimo yindi nyine, inama ngiye namugira niko gusenga ari byiza. Ntabwo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri kandi ugasenga wowe bikuye ku mutima. Icyo ni icya kangahe? Cya kabiri. Wowe kandi ugasenga werekeje ku mutima kuri wowe atari ku wundi. Icyo ni icya kangahe? Twagiye. Gusenga ntabwo ari ukuva mu rugo ngo ugende usenge kuva ku wa mbere kugeza kuri weekend. Okay, ubwo ni icya kangahe? Cya kane. No mu rugo wasenga, wahasengera naho Imana ikakumva. 5. Gusenga ntabwo ari ukugenda ngo ubwirize abantu. Ubwo ni icya kangahe? Gusenga ntabwo ari ukugenda ngo ugende ufate abantu bashyira ahantu hamwe ngo bagire ngo iko Imana yagutumye. Cyane icya kangahe? Gusenga ntabwo ari ukuva mu rugo ngo n'abana bicwe n'inzara ngo bagiye gusenga. Bibuke yuko turi kugira inama umuntu usenga. Komeza. Gusenga ni ukugenda ukajya imbere y'Imana ukayisaba ibyo uyisaba wowe. Ubwo ni icya kangahe? Gusenga ntabwo ari ukugenda ngo wiyereke abantu ko uri mu masengesho. Ubwo ni icya kangahe? Gusenga ni ukwibobereka imbere y'Imana. Gusenga ni uko wowe uba ufite ibyo uyisaba, ntabwo uba ufite ibyo usabira abandi. Okay, dukomeze. 10 na bingahe? Ubwo bibaye 13. Gusenga 13 nka break noneho. Ubwo bimaze kuba 13. Noneho mugira inama kabisa ku buryo uvuga ati aya magambo ewana ayumve kabisa buri muntu wese. Inama nagira umuntu usenga niko namugira inama yuko yasenga ku giti cye agasaba Imana ibyo ayisaba. Ubwo ni bingahe? 14. Gusenga inama namugira niko atajya ku musozi ngo agende ngo abwirize abantu ngo Imana yamutumye, ubwo we niyibwire mu mutima we ayisaba imbabazi. Wow. Motari ikibazo cyiwe agisubije neza cyane. Hari umuntu uvuga ko atasubije neza, ntiyabikoze neza, ubutumwa bwe ntibutambutse neza. Ni umuhanga cyane. Ninjye ukurikiraho kubaza. Motari ni abanyabwenge. Yo no motari ni umunyabwenge, ashubije ikibazo cye neza cyane, sibyo?